Aya makuru nyamenye mu mwanya saa yine n'igice akavuga ko ahagana saa tatu na mirongo ine kuko Sembeba ni sefu y'imyaka 63 wari utuye mu mudugudu wa Gasarabuye akagari ka Kiziguru umurenge wa Nkungu abaturage bamusanze mu Kagozi bikekwa ko ashobora kuba yiyahuye. Tumushimira rero n'abandi baturage baduha ayo makuru bari baje kumusuhuza bisanzwe nk'uko bamusuhuzaga bagasanga saa tatu urugero cyakinze bakagira amakenga bati saza ko ku manywa baga yabyutse bite akinga urugi asanga rukingiyemo imbere bavuga ati mwaramutse ntibabona umuntu ubikiriza bagira amakenga basanga umuntu ari mu mugozi. Umusaza yibandaga nta muryango yari afite yabaga mu nzu ya wenyine nta mugore nta mwana. Umusaza ubuzima bwe ntabwo bwari bumeze neza kuko yakundaga kurwara kenshi ariko abaturanyi bakavuga ngo bamubonaga afite intege nke arwara bakavuga ko yarwaraga indwara z'amayobera yakunze kwita amashitani cyangwa amadayimoni kimwe muri icyo kuko yarwaraga ubona kongera akaba muzima akagendesha akamusengera akajya no kwa muganga nuko yari abayeho ariko ntabwo yari afite imbaraga zo gukora birumvikana yari ashaje. Abaturage b'Inkungu ubutumwa bwa mbere ndi bubahe umuturage nimba afite ikibazo yumva ko kimuremereye akumva ko atakibonera igisubizo kuko yakwiyambura ubuzima turamugira inama yo kugana ubuyobozi buyobozi ku mudugudu akagari no ku murenge abayobozi twese tubereyeho gutega amatwi umuturage ufite ikibazo kumugira inama cyangwa se kumwohereza aho ikibazo cye gishobora kuba cyabonerwa igisubizo cyangwa se kumwihanganisha mu gihe ari ibyago yabonye nabyo cyangwa ikindi kibazo kitabonerwa umuti. Ndaha abaturage bose bafite abaturanyi bibana mu nzu ari umuntu umwe gusa kandi uri mu zabukuru ndaba ari ubutumwa kuko uwo muntu bazajya bamufata nk'umuturage nawe nk'abandi kujya bamutsura kumenya ngo yaramutse kumenya ngo yiriwe neza cyangwa se bwije neza ibyo bizaba bituma umuntu amenya amakuru ya wa muntu umunsi ku wundi kurusha uko abantu bamufata bisanzwe kuko ashobora no gupfira muri iyo nzu akamara igihe tutari twabimenya. Abo baturage rero batangiye amakuru kugenda bashimira mbwira n'abandi bose kujya baduhera amakuru ku gihe. Aba baturage baravuga ko basa n'abatuye mu kindi gihugu kubera ko ngo muri bibirwa batuyemo by'umukega cya Ruhondo mu karere ka Musanze ntabayobozi mu nzego z'ibanze bahagera ngo babamenyeshe gahunda za leta. Ibi ngo bigatuma basigara inyuma mu iterambere dore ko niyo uganiriye nabo bavuga ko nta muyobozi n'umwe bazi wo mu nzego z'ibanze. Nta muyobozi n'umwe na gitifu akagari ntabwo tumuzi na gitifu umurenge si tumuzi. Nta muyobozi ubona kandi mwe mugeze ubu n'ukuri kw'Imana ntabwo tumuzi n'izina ry'Ima nimba ari umugore nimba ari umugabo nimba ari inzobe nimba ari mwirabura ntabwo tumuzi ari umuyobozi wacu uretse ndamwumvisha kuri radio nirwe ndinumvishije umuntu ukuze ariko ntabwo ndarabura isura nahubwo amana kugira ikibazo nta muyobozi no dufite ngoma no kukwica dona hano natewe asubira kuba nakagafuni aha dore kana agafuni kwicana kuraga tugiye nashobora kuzaga gukubitira ubusa ukarwarira mu rugo karembo gapfa ukabura niyo waje kurenga kubera ko nta muyobozi tugiye meya nana meya ugere nanga ibyamya byo birafunze inanga ntanugera hano ntabwo tubizi simbizi rwose naho nta muyobozi ugera inanga mu mudugudu wacu hari igitifu w'akagari hari umurenge n'abandi babakuriye uwo tuzi icyo abikoze tutakubeshya ni umupolisi ugenzuraga amazi niwe tuzi. Aba baturage baranavuga ko uretse kuba nta bayobozi bazi bo mu nzego z'ibanze ngo nta n'ibikorwa rusange bakora bishobora kubahuza birimo inama ndetse n'imiganda iki ngo akaba ari ikibazo kibabangamiye aho basaba inzego z'ubuyobozi kujya zibegera kenshi kugira ngo zibagezeho gahunda za leta kandi nabo babagezeho ibibazo byabo bityo bajyane n'abandi mu iterambere. Nta nama turema umuganda dukora turasaba uwo muyobozi tutabona ntaze ngo twigishe utumubye ibibazo byacu uwo muyobozi asagute ni bwoko hane wacu nta muyobozi buza nta na ubu nta kintu wambaza mu mutima wanjye cya leta nta nzi aho ikigihugu kigeze ubu nta nzi tuzi ko Kagame twamutoye ariko nta bindi bikurikiyeho. Guverineri w'intara y'amajyaruguru umugabo wa Gahunde Maurice avuga ko kugira ngo ubuyobozi bushobore kwesa imihigo yose uko bikwiye ari ngombwa cyane kwegera abaturage aho batuye hose kugira ngo bashobore kujyana mu iterambere ry'igihugu. Usanga imirenge usanga akarere mutabegera ariko tubegereye bakora ibintu bisobanutse
Ni kenshi mu mbwirwaruhame z'abayobozi bakunze kumvikana bavuga ko gahunda yo kwegereza abaturage ubuyobozi n'ubushobozi kandi bakagira uruhare mu bibakorerwa ari ingenzi. Cyakora aba baturage batuye mu birwa by'umukiga cya Ruhondo mu karere ka Musanze ubu baravuga ko iyi gahunda itarabagezwaho uko bikwiye. Girinka ibiki byose nta kintu kitugeraho twa tubayeho kugikwaboye. Gaston Nirembere, BTN TV. Kuri iyi tariki ya 9 ukwezi kwa 9 umwaka wa 2024 nibwo niyo tariki yatangajwe na Ministeri y'Uburezi ndetse n'ibigo biyishamikiyeho ko ari cyo gihe cyo gutangira kw'amashuri cyane cyane umwaka wa 2024-2025 haba ku mashuri abanza ndetse n'amashuri yisumbuye. Kuri uyu munsi rero twanyarukiye mu kigo cy'ishuri Good Haven International School giherereye mu karere ka Kicukiro no mu murenge wa Kagarama kugira ngo turebe imyiteguro y'itangira ry'amashuri ihagaze ite. Bamwe mu banyeshuri twaganiriye by'umwihariko bari mu mwaka wa gatanu baravuga ko biteguye neza. Ni vacances yose twiteguye ama examen azaza mwisho. Twakoresheje ibyo twize mu wa kane tukabirevisinga. Noneho ku buryo nyine ama examen azaza ejo bundi tuzayakamirike neza. Ababyeyi badufashije mu bintu byinshi. For me there are sometimes when I'm not available and sometimes when I'm available. And in my free times I usually either revise or do another thing. So first of all I am very prepared for PLE. And it's because teachers here teach very nice and I understand everything. And sometimes when I don't get the things, I just ask them and then they explain it for me. Bamwe mu babyeyi baganiriye na BTN TV baje gutangiza abana kuri iri shuri baravuga yuko ibiruhuko byagenze neza ku bana babaye hafi bakeneye gusubira amasomo babafashije harababahaye abarimu babafasha gusubira amayo masomo ndetse n'ibindi kandi bakanabaganiza bavuga yuko bidakwiriye ko umubyeyi aburira umwana umwanya ari nayo impamvu bavuga yuko bagerageje kwita ku bana no kubaba hafi ndetse no kuri uyu munsi bitangira ry'amashuri bakaba babizana. Ibintu byose iyo wabishyizeho umutima birashoboka. Uburira abana be cyangwa umuryango umwanya inshuro nyinshi umuntu yavuga ko ari ukudapanga akazi ke neza. Ariko hari umwanya w'akazi birumvikana kandi tugomba gushyiraho umutima. Ariko hari n'umwanya w'umuryango amasaha menshi umuntu yagaspendinze mu bindi muri gahunda zitandukanye za buri migoroba ama weekend gerageza kugabanya bimwe kugira ngo ubonere abana n'umuryango wawe umwanya kuko nicyo ubugomba kuba unakorera ushoramo imbaraga zawe zose ejo utazabyicuza. Ku ishuri rya Kagarama Secondary School ni ishuri riherereye mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali hari ababyeyi batandukanye bahazanye abana baturutse mu ntara zigiye zinyuranye baravuga yuko ari inshingano zabo gukomeza kwita ku bana kabone n'ubwo bagiye ku ishuri batabazanye ngo basige hano ahubwo bazakomeza no kubakurikirana gusa bakemeza ko n'ubundi ikiguzi cy'uburezi cyazamutse ukurikije ibiciro ku isoko uko bihagaze yaba ibikoresho ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye ariko bagomba kubikora kubera yuko ari inshingano zabo. Ntabwo wakwanga kuvuga ngo sindagura ibikoresho ngo byarahenze ntabwo ndaje kumwigisha ngo byarahenze oya nk'umubyeyi ubona agomba kuzuza inshingano ukanabikora. Banyarukiye mu kigo kitegerwamo imodoka cya Nyabugogo hari abanyeshuri benshi barimo gutega berekeza mu bice bitandukanye by'u Rwanda abari kuva mu ntara. Tugeshere nyine twebwe duha ni ahantu twiganyira ishuzi hamwe. Bigirimana Fiberi ni umuyobozi w'iri shuri rya Gihogwe Secondary School atangaza yuko nubwo baba bagiye kwakira abana mu gihe kingana gutya umubyeyi adakwiriye guterera iyo ahubwo agomba kuba hafi y'umwana amusura anamumenya ubuzima bwe uko buhagaze bwa buri munsi ndetse ababyeyi bakazirikana ko ari inshingano zabo guha abana ibyo bakereye biribuze kubafasha kugira ngo uko imyigire n'ubumenyi bahabwa birusheho byose kuba byagenda neza. Ni byiza wenda niyo byagendana n'ubushobozi bw'umubyeyi ariko ni akarusho ko byibuze umwana aza ku ishuri bamuhaye iby'ibanze ntabwo byibuze natwe tubone aho duhera tumuha ibindi. Umwana aje adafite amakaye byagorana ko nkanjye sinafata abana batanu umunani icumi ngo bambakaye mu bushobozi bwanjye ntabwo byibuze afite ayo makaye n'ibikoresho by'indi nanjye akazi kanjye ni ako kumuha ubumenyi bushingiye ku byo yaje ashaka. Nitwa John Nzayisenga nawe ni umuyobozi w'ikigo cya Good Haven International School. Buri mu bisanzwe twebwe tugerageza
guhana amakuru n'ababyeyi hari n'igihe dukora iminsi ibyo twita summer camps ku buryo abanyeshuri bakomeza kuza mu ishuri bakiga n'ibindi bitandukanye uretse byo mu ishuri niba rushimuwe biwe Kevin Christian ini BTN TV mu mujyi wa Kigali. Wa mbere mu burezi hatangijwe igihembwe cya mbere cy'umwaka w'amashuri 2024-2025 nk'uko ingengabihe ya Ministeri y'Uburezi yabigenaga. Ni nyuma yaho abanyeshuri bari bamaze amezi agera kuri abiri bari mu biruhuko. BTN TV yanyarukiye ku ishuri Trinity rihere mu murenge wa Gisozi, bamwe mu babyeyi baharerera bagaruka ku itangira ry'amashuri banagaragaza ko abana babo babitezemo kuzazamura ubumenyi muri iki gihembwe cya mbere bagiye kwiga. Dufite indangagaciro, abarezi babo bakunda abana, abarezi babo ni abahanga. Mbese iyo umuntu yahazanye umwana akaba ari mu rugo cyangwa ari mu kazi, aba yicaye atekanye kuko aba azi ko umwana ari busange na kimwe kimutungabanyije. Bimuha icyizere ko azatsinda 100%. Ababyeyi batarerera hano njyewe nabarangira ko umbajije ishuri ryiza mu Rwanda kuko ni naryo narereyemo, ariko njyewe nakubwira ko ari mwiza kuko nabo nagerageje kuharangira benshi baraje kandi n'abandi baje baharangiye urebye. Uburezi tugenda mu munsi buduha amahirwe yo guhitamo aho ujyana umwana uko ubishaka bijyanye n'ubushobozi n'abarimu bahari, kandi ukongeraho ko ubasha no gukurikirana ukamenya ese koko ibyo baha abana bawe bijyanye n'ibyo ushaka. Rero ni amahitamo umunyarwanda wese bijyanye n'ubushobozi bwe amahitamo. Rero amahitamo yanjye ishuri rimaze igihe kinini ndizi atsindisha abarimu muraganira mukajya inama kabiri iri hafi yaho. Umwana aharangije azi ubwenge afite ubumenyi nakerutse cyane byatumye azana undi. Abarimu ba hano bazi gukora bakurikije ubushobozi bafite. Ntabwo ari babandi birirwa bavuga ngo tumwe n'amasaha agira intambi cyangwa zahenda, ntabwo ariyo mpamvu yifuza ko nagana umwana wawe nawakahavana ubumenyi bw'amasaha. Bamwe mu banyamahanga barera kuri ishuri rya Trinity nabo bahamya ko uburezi mu Rwanda ngo bwateye imbere ku by'umwihariko ku mutekano igihugu gifite. Iri ni rimwe mu mashuri meza ari mu Rwanda ryigisha mu ndimi mpuzamahanga, ubona ko ritanga ubumenyi mpuzamahanga, kandi ikindi kiyongereyeho ryorohereza abarerera kuri iri shuri. Mfite abana bane biga kuri ishuri, umwe mu mwaka wa gatanu, undi mu wa kane, undi mu wa kabiri. Abanyasudani benshi turi kurera muri ishuri kuko ni ishuri ryiza muri rusange. Uburezi bwo mu Rwanda bwateye imbere, hari umutekano, abantu beza batandukanye n'abi wacu. Kuri ubu turi kuza mu Rwanda kubera umutekano mufite. My country, people, my country is a problem now. Can the fire? The all people is come to Rwanda. What from security? Apollo Peterson Mugisha ni umuyobozi w'ishuri avuga ko kuri ubu iri shuri rifite intego yo gukomeza gutsindisha abanyeshuri biga muri iki kigo, aho ngo umwaka w'amashuri ushize batsindishije ku 48%. Iki ni ikigo kimaze imyaka itari munsi y'icumi gikora cyangwa gitangiye, ariko kikaba kimaze imyaka 8 gikora poromosiyo z'umwaka wa gatandatu. Kuri performance yacyo ikaba igaragara neza bitewe n'aho cyatangiye kugeza n'ubu. Nk'umwaka ushize urugero abana baje ni kuri bari muri 88 ku masomo yose. So urebye neza rero bapafumize neza kandi babonye ibigo babifuzaga. Hanyuma imikorere y'abarimu indimi zose hano urukundo ntabwo mbura iki kuko rwose ari Icyongereza n'Igifaransa abana bacu bazi kubinoza neza mu kuvuga bavuga neza, ndetse n'Ikinyarwanda baracyo barakiga n'imibare hanitse nayo barayifite.
abarimo bacu bamwe abandi ni abanyarwanda abandi mu bihugu bitandukanye cyane cyane abatigisha indimi igifaransa icyongereza ariko ndetse hari n'abanyarwanda nabo babusoboye kandi turabafite kandi bakora neza ndetse abo barimu dufite cyangwa staff yacu dufite ryishijwe rya mbere kuzahura ururimi ry'uburezi bituma iyo pasisi bavuze twigeraho ndetse na disipurine nziza abana igerwaho. Ishuri Trinity Nursery and Primary School rifite ubushobozi bwo kuba ryakwakira abanyeshuri bagera ku 1000 bo mu byiciro byose. Ni mu buyobozi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA, ku ngengabihe igaragaza ko abanyeshuri bagiye kwiga ibyumweru 15 aho bazaruhuka ku ya 20 Ukuboza 2024. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV mu mujyi wa Kigali.